Muraho neza nshuti nk'amaguru, amahoro y'Imana nadusakareho. Tubashimiye kuba mwarahisemo neza muhitamo uyu muyoboro dusangiye witwa Inkomarume. Uyu ni umwanya mwiza wo gusogongera ku mateka y'u Rwanda binyuze mu ngeri zitandukanye z'ubuvanganzo, ubwiru, ubucurabwenge, insigamigani, ibisigo, ibyegeranyo ndetse n'ibitekerezo. Njye ubibategurira kandi nkanabibagezaho ndi Inkomarume yanyu. Ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uyu munsi twabateguriye amateka ashingiye ku ihorerwa rya Murorunkwere. Rwabugiri yamaze kugera i Kabuye kwa Kanjogera, Remera rya Vuningoma arafatwa arapfa, ahorerwa umugabekazi Nyirakigeri. Umuhungu we Ruzirampuhwe nawe aricwa. Undi wagombaga gupfa yari Rutunga-Nshuro, ariko yari yarapfuye azize urw'ikirago. Umwana we Semanyonga wamusimbuye aranyagwa. Abo bazize rya jambo yababazaga abagisha inama y'uko umuntu yakwica inzoka yizingiye ku gisabo, hanyuma bakamusubiza ko umuntu yabikubitana bigapfana. Naho Rwakagara, kubera ko we yavuze ko umuntu yabanza gukanga inzoka akabona kuyica, umwana we Kabare yagabanye ibya Semanyonga mwene Rutunga-Nshuro. Byagombaga guhabwa Rwakagara, ariko hagati aho yari yarapfuye, babiha Kabare mu cyimbo cya se. Rwabugiri yamaze kwica Remera n'umuhungu we Ruzirampuhwe ndetse no kunyaga Semanyonga, yumva ko ku nkiko y'Indorwa n'Umutara kwa Gahaya bimeze nabi. Ibyo guhora arabihagarika aratabara. Aho mu Ndorwa kwa Gahara hari umuntu wari wiyise Rugaju, atuma kuri Rwabugiri ko icyo gihugu kitakiri icye. Ubundi sekuru wa Rwabugiri yari yaragitsinze. Ubwo Rugaju yamutumagaho ko akimwambuye cyongeye gutegekwa na bene cyo ba mbere, kandi ko natamwitondera azamugira uko Rugaju rwa Mutimbo yagize Gahindiro. Rwabugiri yumvise amagambo y'uwo Muhima abura amahoro. Ibyo yari yerekejeho umutima byo guhorera umubyeyi we ababyihoreye, atuma ku batware bafite imitwe y'ingabo, atangaho umugaba wo kuzirasanisha. Ikinani cya Ndori yabiraboneye bya Baryinyonza ba Kigeri Ndabarasa, ariko na Rwabugiri ntiyasigara. Yaratabaye agira ngo ajye kureba umugabo wamuhangaye. Ingabo zari zigize icyo gitero ni Inyambo, Ingangurarugo, Inshozamihigo barumuna babo, Imbungiramihigo, Uruyange, Nyaruguru, Inzirabwoba za Nkoronko, Intaganzwa, Abahirika n'Abarasa. Iyo niyo mitwe yavugwagaho ubutwari, ariko mu Rwanda habaga abarwanyi babishoboye, kuko uwagiraga ubwoba atanywaga inzoga mu bandi bagabo, keretse kubanjisha nk'abana, nabwo kandi yabanjishaga iyo banywera mu bicuma, naho iyahawe urugata yanyobwaga n'umugabo igasiba undi. Nicyo cyatumaga umunyarwanda w'icyo gihe uwo ari we wese yarakaze. Ubwo rero Rwabugiri yahagurukanye n'ingabo atera muri iyo Ndorwa yo kwa Gahaya ka Murari. Icyo gitero gica ibintu mu Ndorwa, irarimbuka, inka zaho zose ziranyagwa. Rwabugiri yarahimbawe cyane, arahita mu bihugu byo hirya cyane, agera no mu Bumpaka hino ya Rwicanzige, ahanyaga inka zitwa Ingaju. Batabarutse i Bumpaka nibwo Rudakemwa yahimbye inanga yitwa Rwahama, ayitura Rwabugiri. Iyo nanga yarogeye cyane. Umusizi witwa Singayimbaga nawe yahimbye igisigo muri icyo gihe cyitwa Umwami w'Imigisha, arakimutura. Undi musizi witwa Sekarama ahimba igisigo cyitwa Bahiriwe n'Urugendo. Undi witwa Nyakayonga ahimba icyitwa Subiza umwami mu rushya, babitura Rwabugiri. Byose byari byiza cyane. Icyo gitero ni icya kane mu bitero bya Rwabugiri. Nyuma y'igitero cyo kwa Gahaya nibwo Rwabugiri yahugukiye guhorera nyina. Ubwo Karamira umwiru w'Imena noneho bamubonera inzuzi, bamuteza Mbonyimbuga aramwica. Dore ko Amambere bamuburiye inzuzi bakamucira ihindiro mu Kingogo. Undi wishwe ni Nyamuganza, apfana n'abana be batatu, Kageyo, Kintama na Mucocori.
ubwo Rwabugiri yari i Kigali kwa Nyirandabaruta, avayo yambuka Nyabarongo ataha mu Kabasanza Karunda kwa Nturo. Bukeye ateza abagore be 3 yabanje gushaka, Nyiraburunga na Nyiramparaye na Nyiramarora bene Nzirumbanje. Uwo Nzirumbanje we yabuze inzuzi zo kumwica, bamucira itongo muri Kongo. Kubera ko bari barigeze kuhamucira, yabonye ko ibyiza yakwiyahura aho gusubirayo. Ubwo abishwe bazira Nyirakigeri bari bamaze kuba 11. Hari hasigaye gupfa Nkoronko, maze Rwabugiri akumva ko ahoreye nyina koko. Ariko kwica Nkoronko ntibyari byoroshye, dore uburyo byari bikomeye. Impamvu ya mbere nuko yari umwana w'abami 2, Yuhi Gahindiro na Nyiramavugo Nyiramongi. Impamvu ya kabiri nuko yari se wa Rwabugiri, uretse ko yamwihereye Rwogera ku bwumvikane. Impamvu ya gatatu nuko yari mu biru bakuru kandi afite amaboko, ingabo ze inzirabwoba zari zimukomeyeho cyane, bakabona ko kumutera cyangwa kumufatira ibwami byakwica benshi cyane. Ikindi kandi inzuzi zaramwimanye, baraguza bakabura inzuzi zemeza ko yapfa. Kubera izo mpamvu byatumye Nkoronko apfa nyuma ya bose kandi bitinze. Ariko Rwabugiri na Nyirimigabo bakomeje gushaka uburyo akwiye gupfamo ari nta ntambara ibaye kandi ataviriye amaraso mu Rwanda. Basanga ibyiza ari uko bamwohereza ku nkiko y'i Burundi, byitwa ko bagiye mu rugerero, akajyana n'abatware bafite imitwe y'ingabo. Bagerayo bakamwica bamutunguye nijoro cyangwa ikindi gihe kibashobokeye. Iyo nama barayinoza neza iruzura, ndetse bashyizeho n'inzuzi z'umwunamuko zirabyemeza. Noneho umwami atanga umugaba ho Ndibyariye ya Rwamu rwa Gihana, umutware w'Abarima, ajyana n'ingabo ze. Rwabugiri amuha Rwampembwe n'Abashakamba na Nyamushanja shebuja w'Uruyange na Nkoronko mu nzirabwoba, amuha n'ingangurarugo. Abohereza ku nkiko y'i Burundi ireba amayaga ya ruguru, abangikanye n'ubuhanga ngo bahashyire urugerero. Ariko bari ku mugambi wo kuzahatsinda Nkoronko ku mayeri bakigarukira. Ubwo Rwabugiri yari yizeye ko Nkoronko azabigwamo. Nyamara Nkoronko yaje kumenya amayeri ya Rwabugiri na Nyirimigabo, abibwiwe n'umuhungu wabo Rwampembwe. Amaze kubimenya yitarura abandi batware, ntiyaba akegerana nabo. Ndibyariye atuma kuri Rwabugiri amubaza icyo bakwiye gukora. Ati Nkoronko yaratwitaritse, ubanza yaramenye imigambi yacu, none ko kumwica ku mayeri bitagishobotse, tubikore dute? Rwabugiri amaze kubona intumwa ya Ndibyariye arababara cyane, kuko Nkoronko atagipfuye. Asigara yifuza kumenya uwaba yaramuburiye mu bo bari kumwe. Abonye ko ibyo kumwica bibuze, ateza Murito kwa Rugigana na Makaka mwene wabo. Atuma kuri Ndibyariye ati mwagaruka mudateye i Burundi babona ko mwabatinye, kuko babonye ko ari cyo cyabazanye. Ati none rero nimutere Murito. Ingangurarugo n'indi mitwe bagiye mu rugerero rwo mu Kigeyo h'i Bugesera. Umugaba w'ingabo aba Ndibyariye yambagariye. Bukeye batatisha Murito kwa Rugigana i Burundi. Abatasi bahaza bababwira uko bimeze, ubwo bahera ko baratera. Nkoronko we yisigaza mu Rwanda, yohereza umugaragu we Ruhamya, abari we utabaza ingabo ze. Inzirabwoba zihabwa iyazo nzira, Abashakamba bahabwa iyabo, ingangurarugo zihabwa iyazo. Uruyange n'Abashakamba batera kwa Makaka. Ingangurarugo n'inzirabwoba zijya i Nyabikenke kwa Rugigana na Sebuhura. Bageze aho ingabo ziganditse, ikiriri cyabo kigera kwa Rugigana baracyumva. Abatasi b'i Rwanda bakaba bageze kwa Rugigana gutata. Rugigana yumvise icyo kiriri, abwira Abarundi bari baraririye ati numvise ikiriri, nimujye kureba, none cyaba igitero giturutse i Rwanda. Abatasi b'i Rwanda bumvise amagambo Rugigana avuze, nabo baragenda, banga guca mu nzira ngo badakoma kimwe, baca mu gisambu. Baragenda babwira Abanyarwanda bati nimuhaguruke muhure n'abaje kubareba. Habanza Munyanshongore wa Kijwejwe abajya imbere.
Agiye imbere ingangurarugo ziramugarura kuko atari mu mutwe wabo, yari mu mutwe w'inzirabwoba. Bagiraga ngo atabatanga kwica. Nanone yongeye kubatanga imbere baramugarura. Yongeye gusubirayo nabwo baramugarura. Umugabo wo mu ngangurarugo witwa Rutuku rwa Sayinzoga ati nimumureke. Noneho baragenda bahura n'abavuye kwa Rugigana. Bakijya guhura, Abarundi babumvise basubira inyuma. Umurundi umwe ati mwisubira inyuma, nimureke tubatatisha imyambi turore. Umwambi barashe wa mbere uhamya Munyanshongore. Agiye gukuka Rutuku aramushuka ati komeza tugende, nta mugabo ukukira umwambi umwe. Umurundi yurira igiti aca amarenga abwira ab'iwabo ati yanda yavutse, ari ukuvuga ko batewe. Abari kwa Rugigana baramwumva, barahurura bazana na shebuja. Bahurira mu mpinga ya Nyabikenke h'i Burundi. Bagikubitana, Abanyarwanda babakubita inshuro itagaruka, babacisha ku rugo rwa Rugigana. Umurundi witwa Bisana Kayonga yurira icukiro arigwamo. Agiye kurivamo, Kayijamahe amutera icumu amutsindaho. Babanesha batyo. Rubango rwa Rukara, umugaragu wa Rutuku, arasa umukwe wa Rugigana watahiraga amutsindaho. Kayijamahe aragaruka afata imyugariro areba mu rugo kwa Rugigana. Rutsindura na Rutuku baje bamuterurana n'imyugariro bamuta mu rugo. Akigera mu rugo ati sinababwiye ko nsanzwe mbarusha. Rwabatambika akaba yaciye mu irembo ryo mu gikari ati nanjye se. Banyaga inka, bamaze kuzinyaga havamo ikimasa kiriruka, bagenda bakirukankanye kigera kwa Sebuhura. Uwari akirukankanye agezeyo aragaruka abwira ingangurarugo ati nka nyanka ziri hepfo hano mu rugo ruhari. Ingabo ziruka zijyayo zisanga Abarundi babimenye, babyutse bahagaze mu rugo rwugariye. Bakanze imyugariro, Abarundi babarohamo imyambi barahindukira. Hakaba Umurundi wikinze mu gikingi cy'irembo akarasa Abanyarwanda. Nyiringango araza asanga ku irembo Rutuku na Rutsindura na Nturo na Mushamba. Abona ko atabacamo ngo abe ari we ubu wa mbere. Aca munsi yarwo ahasanga umugende w'amaganga munini awuhagararaho. Wa Murundi yongera kubarasamo. Rutuku abwira Mushamba atuvuga kuri umukogoto, rasa ririya shyano. Mushamba ati ncishe he? Rutuku atucishaho yacishaga. Nubona umwambi wawe ari munini, ushingura uwa turashisha aba ari w'umurashisha. Ubwo baraseka. Mushamba ati nimwongere muvugire ku myugariro. Bongera kuhavugira. Umurundi atunguka Mushamba yamubonye amurasa mu gatuza, amuhanangira ku gikingi cy'irembo. Si impunga yuriye, Abarundi bamuhamya umwambi ku ijosi. Rutuku atura imyugariro mu rugo ati ingabo y'ibwami nababwiye ko mbarusha. Nyiringango yinjira muri wa mugende ati nanjye surandusha. Rutuku ati subiza mu irembo naguhaye inzira. Ubwo urugo ruratsindwa, inka ziranyagwa. Bamaze kuzinyaga, Abarundi baba barateranye. Barasana ubwo, ariko barasana inka zigenda, barasana umugenda. Abarundi bakibwira ko urwo rugo ari rwo bateye gusa. Babwira Abanyarwanda bati ntabwo ari kera mugende murahura n'abana bo ku Muyumbu. Ntibari bazi ko naho hatewe. Haza Umurundi wambaye inyonga, ni ukuvuga uruhu rw'urukwavu n'ihembe ryisha. Atungutse mu rugamba baramuhunga kuko bakekaga ko yaje atabaye bucengeri ubudasubirayo. Ahingukiye kuri Rutuku wari ufite ingabo aramurinda. Nibwo abwiye Rwanyonga ati wavuze ko uri Rwanikira nkona, wanikiye izinduga, wanikire n'izi Burundi ndebe. Rutuku ati fora unyikingiye, nujya kurekera ndagukingura ku muhamyi. Rwanyonga afora yikingiye Rutuku. Umurundi uko yakaje, Rwanyonga amurasa mu gituza, ahamya n'insinga ye, Umurundi agwaho. Barasaniraho, bageze mu rusugi rwa Kigina bahasanga umupfundo, inzira ari nto. Kabaka ataha ahantu ni habi, nimureke abarasa bajya imbere baca igico tubone kugenda. Babigira batyo barahita. Rutore abakurikiye arayoba, aca mu nzira bataciyemo, atunguka ahandi
asanga bagiye. Avuga icyivugo ati sinababwiye ko nzabarusha. Abicamo Sakabega wo mu Barasa, Mugabo urangurura ijwi, n'abagabo ba Semusambi umugombanduru. Ahica abo bombi urugamba rurahama. Barasana n'Abarundi bakababwira bati ntabwo ari kera murahura n'abana bo ku Muyombo. Bongeye kubabwira, Munyonga ati aho mudukangisha nimusubize amaso ruguru murore naho hatewe. Abarundi barahunga. Ubwo bari bageze ahitwa mu Marembo. Ingabo zisanganirwa ahitwa mu Ruhango rwa Gaturano. Rwabugiri ntiyarazi inkera kuko yari yarakajwe nuko se wabo Nkoronko ataguyeyo kandi aricyo yari yaragambiriye. Rwabugiri amaze kumenya ko Rwampembwe ari we waburiye Nkoronko, bigatuma abari ku mugambi wo kumwica babura aho bamuturuka ngo bamutsinde Burundi, kandi Rwampembwe yari mu ibanga ryo kwica Nkoronko ku mayeri bitazanye intambara ngo hagwe benshi. Guhera ubwo yifungiriwe imwurire wa Save. Abwira abatwa bitwa Ishabi kurinda urugo rwe ngo hatagira urugeramo. Bararuzenguruka rusigara hagati yabo. Muri ubwo burakari yari afite yiyemeje ko na Rwampembwe akwiye gupfa. Rwampembwe yari mwene Nkusi ya Gahindiro, akaba rero mwene se wabo wa Rwabugiri. Nkusi yamaze gupfa, umuhungu we Rwampembwe amuzungura abashakamba n'inka zitwa Umuhozi. Rwampembwe ahaka abashakamba neza arusha se, nawe utararushwaga. Mu bantu bavugwa hambere nta warushije Nkusi n'umuhungu we Rwampembwe kugira neza. Baragabaga ntibanyage, kandi n'ingabo batwaraga ntizasaga nk'abagaragu, ahubwo zari nk'abavandimwe babo. Rwampembwe yazunguye se ku ngoma ya Rwabugiri. Amaze kumuzungura, abashakamba batora izindi ntore, Ingambo na Rwamutwe, ngo babintware nka se. Ni nabo bateye Murito ku gitero cyo kwa Rugigana. Ni nabwo Rwampembwe wari watabaje Uruyange yagize ati nimuze murebe ngo inyambo zirabyarira uburiza Nyamisagara. Ubwo bwari ubwa mbere zirasana. Zimaze gusumbirizwa, Nyamushanja aramubwira ati duhunge batadufata mpiri. Ubwo yabonaga Rugeramihigo aje mu nteko bamurasha umwambi ku rutugu urasohoka. Atungutse, Rwampembwe abwira Nyamushanja ati ntaho njya, kandi inyambo zikamirwa imbere n'inyuma. Ubwo yavugaga amaraso ya Rugeramihigo yo mu gituza no mu gihumbi. Batabarutse Murito, Rwabugiri yanga Rwampembwe rwihishwa, ashaka kuzamwica. Ubwo mu Rwanda hatera amapfa, abanzi baboneraho kumurega bavuga ko ari we wishe imvura. Ibwami baraguriza kumwica, inzuzi zirabura, dore ko nta gikomangoma cyangwa umwiru batangaga batabanje kuraguza. Inzuzi zimaze kuboneka, ibwami bareshya umugabo witwaga Rutura kugira ngo ajye abumvira amagambo Rwampembwe n'abashakamba bavuga. Igituma babigenje batyo, batinyaga abashakamba. Nuko Rutura ava ibwami araza abibwira Rwampembwe ko bashaka kumwica. Atufite imisozi Buganza ni Mutara, tujyeyo, nitugerayo ducike, ntabwo nabona uri ku ngoyi. Rwampembwe arabisuzugura ati Rwabugiri ntiyatinyuka kunyica. Rwampembwe ajya ibwami bamugabira inka z'ubushyo z'inyambo zo kumuhuma amaso. Aragaruka azereka Rutura ati sinakubwiye impuha z'abahutu. Ubwo Rutura asubira ibwami, bongera kumubwira ko bazatanga Rwampembwe. Bamuha inka 10, arazizana azereka shebuja Rwampembwe, aramubwira ati ngwino ducike. Rwampembwe arabisuzugura. Haciyeho iminsi, Rwabugiri atuma Rwatambuga umutware w'abazirampuhwe kumuzanira nyina wa Rwampembwe ari we Kabyaza. Rwatambuga apfa kugenda, ariko aruzi ko atari bushobore gufata nyina wa Rwampembwe. Ageze Buhoro bwa Remera asanga ariho Rwampembwe ari, bararamukanya. Rwatambuga amubwira ko ikimugenza ari ugufata nyina akamushyira Rwabugiri. Rwampembwe aramusubiza ati urabona wabishobora se? Rwatambuga ati uramumpa cyangwa uragenda mu mwanya we, niko mbibona ku bwanjye. Rwampembwe yemera kujyana na Rwatambuga, asanga Rwabugiri mu cyimbo cya nyina watumijwe. Rwabugiri abaza Rwatambuga icyatumye atazanye nyina wa Rwampembwe kandi ari we yamutumye. Rwatambuga avuga ko Rwampembwe yamwimanye. Ati none nguwo mu mwake, naho njye
ntabwo nashobora gufata nyina kuko biteye isoni. Yungamo aturetse ko na Rwampembwe yari yamumpakaniye, nanjye sinabona uko nashobora kabyaza ari imbohe, bikubitiyeho kandi ko ari nyina wa Rwampembwe. Ati gukora ibiteye isoni birutwa no gupfa. Ubwo Rwatambuga aratangwa baramwica, Rwampembwe baramuboha. Ingoyi imaze kumurembya, ati umuhutu ambwira nkamusuzugura. Rutura ati undi muhutu wakubwiye atari njye wacyo ntazi we ninde. Ibwami bati nawe nafatwe yatuvuyemo. Rutura ati mubonye icyo munkangisha, nanjye nicyo nashakaga. Ntabwo Rwampembwe bamujyana ngo nsigare imusozi, baramwica. Nawe Rwampembwe bamujyana mu Irango i Bugesera hamwe n'umuhungu we Nyombayire, bombi barabica babata mu rwobo rwa Bayanga. Iyo nkuru mbi y'urupfu rwa Rwampembwe yateye benshi agahinda kuko yakundwaga na bose, kandi icyabyerekanye ni uko hapfuye benshi bamwiyahuriye. Abo ni nyina Kabyaza, Nyakazana nyina wa Rwabika, Uwantege n'abari muri urwo rugo hafi ya bose bitwikiye mu nzu. Niyo nkongi yo ku Murehe mu mpinga ya Jari mu Buriza. Rwampembwe yasimbuwe na Muhamyangabo, ariko ntabwo abashakamba bamuyobotse bose, uretse abagunga bene wabo bari mu bashakamba. Noneho Rutarindwa aba ari we uba umutware w'abashakamba n'umuhozi. Muhamyangabo nawe ahabwa inka zitwa Ibitare, zari za Nyiringango. Mu bo Rwabugiri yishe ahorera nyina uwaherutse n'Inkoronko. Rwabugiri atabarutse i Butembo no mu Buhunde, yasanze ingabo za Nkoronko kuko zari zarohejwe na Rwabugiri. Nkoronko yari asigaye wenyine, ari nta ngabo agifite zamurwanaho, yigunze mu rugo rwe rw'ingoma ya Nyagisozi. Ari we n'abana be, imitima yari myinshi bumva ko gupfa kwabo kwageze. Aho Nkoronko amenyeye ko umwami yatabarutse ari Rubengera, ahitamo kumwishyira ngo amukoze icyo ashaka, nibura apfe ku mugaragaro. Aragenda ndetse ajyana n'abana be 8: Ngangurarugo, Kibuje, Ntagwabira, Mpiga Kamondo, Zimurinda, Mesa Rubango, Rukanga Nkagwe na Ndangamyambi. Bageze kuri Gishwero bahura na Mbonyuwontuma, umutware wo mu Mvejuru. Arabafata abajyana iwe, atuma kuri Rwabugiri ko yafashe Nkoronko n'abana be. Rwabugiri amutumaho ko babicira ku Kanyaru ku nkiko y'u Rwanda n'u Burundi. Rwabugiri ashaka gukiza abana ba Nkoronko 2, Mesa Rubango, Ngangurarugo na nyina wabo bahungu Sharankima. Ariko Nyirimigabo aranga, yemeza ko bapfa hagakira Ndangamyambi musa. Icyo Nyirimigabo yavugaga cyaremerwaga ako kanya. Mbonyuwontuma abashorera ari imbohe. Abagejeje ku Kanyaru barabica. Nkoronko abatuma kuri Rwabugiri ko Mbonyuwontuma yamuboshye, akamubohera iwe mu nkike bitari bikwiye. Ati none musabiye gupfa kandi ntumubabarire. Koko rero Mbonyuwontuma aricwa nawe kubera ko yatinyutse kubohera se wa Rwabugiri iwe mu nkike. Nyuma y'igitero cyo Murito, ari nacyo cya 5 mu bitero bya Rwabugiri, yongeye gutera mu Butembo n'i Buhunde kwa Karinda. Yahateye ari Rwamaraba mu Marangara. Umugaba w'icyo gitero aba Rudakemwa rwa Sakufi w'Umusharangabo. Ariko iryo tabaro Rwabugiri yarigiyemo akurikiye ingabo. Yenda guhaguruka, yabonye intumwa za Mwezi Gisabo umwami w'u Burundi zari zigizwe n'abaganwa 3 n'imperekeza zigera ku 100. Azimenyesha ko nta mwanya afite wo kuzakira, azibwira kwihangana kugeza igihe azatabarukira. Azishinga Mugabwa mbere wa Nyamutera ngo azijyane Kanyinya, Kayanze, Ishyorongi, azifatireyo neza bihagije. Rwabugiri akurikira ingabo atabarana nazo. Icyo gitero ntabwo cyagarukiye Butembo n'i Buhunde hasa, bahakomeje no mu bihugu byo hirya yabo. Iryo tabaro baritinzemo, bisingira umwaka ukurikira uwo batabayemo, batabaruka batsinze Ubutembo n'Ubuhunde. Rwabugiri yakiriye za ntumwa z'i Burundi yari yasigiye Mugabwa mbere, ajya gutabara mu Butembo. Azakirira i Kabuye ka Jabana mu rugo rwa Kanjogera. Yongera kuzakirira i Kigali mu Ruhango kwa Nyirandabaruta, nyina wa Sharangabo.
Bukeye azisezerera neza, asubiza ubutumwa zamuzaniye, zishorera inka yazizimaniye zisubira iwabo. Aho i Kigali aharongorera Muserekande wa Nkanza, umugeni wari uvuye i Buha muri Tanzania. Muserekande uwo niwe bita Nyiragahumuza, yazanywe na Murara na Ruhirima. Yari abaye umugeni wa kane mu bageni bavuye mu Buha no mu Bugufi bakarongorwa n'abami bo mu Rwanda, ndetse aba mbere y'uwo uko ari batatu babyaye abami barimo Matama ya Bigega, nyina wa Yuhi Gahima. Ikindi gitero cyahawe Muvunyi wa Kibera umugaba ni icyatejwe i Buzi n'i Buyungu. Batabarutse bahatsinze bombi. Nibwo umwe mu bagore be, Mucuma wa Rwampembwe, yahimbye inanga yitwa Uramutashye. Rudakemwa nawe ahimba indi yitwa Uko Yatabaye Asa. Umwami ageze i Rubengera barazimutura. Biraro bya Nyamushanja nawe yahimbye icyivugo cy'umuheto cyitwa Inkataza kurekera ya Rugomba-mbogo, intwari yabyirukiye gutsinda, nawe agitura Rwabugiri. Ubwo Rwabugiri yari amaze kugira ibitero 7 kandi yari yararongoye abandi bagore 2, Mucuma wa Rwampembwe na Nyirabaziga. Ubwo bari bakwiye kuba 12, ariko 3 ari bo Nyiraburunga, Nyiramparaye na Nyiramarora yari yarabishe mu gihe yahoreraga nyina.